Muraho neza nongeye kubakira kuri Teka neza TV kubashyashya please subscribe kubasanzwe namwe mukomeze kunshyigikira mukora share ndetse na comment kuri video kizeho uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo ushaka guteka inyama z'inka z'umunsi ahanze ifite nabanje kuzitogosa ngiye kuziteka ngiye kuzishyira mu mavuta zikarange ndaza kuzikaranga amavuta gusa kugeza igihe ziza guhindurira ibara urabona ko zigenda zihindura ibara ndakomeza kugeza igihe zose ziza guhinduka nta kindi kintu ndashyira nyuma rero yo guhindura ibara zafashe amavuta neza ndaza gushyiramo ibirungo bitandukanye ndi bukoreshe iyi ni soy sauce ndaza kuyongeramo urabona ko isa black iraza gutuma inyama zacu zihindura ibara nshyiremo na black pepper ibirungo ndi gushyiramo byose bigiramo akantu k'umunyu n'urusenda bisaba ko k'umunyu uza kuringanira ukaza kushyiramo nyuma ubanje kumva k'umunyu utakoze iyi ni paprika paprika ni urebye ni poivre y'umutuku baba bacishije mu ruganda uyifite niyo wakoresha iyi ni beef masala nayo icyo ni kirungo gikunda gukoreshwa mu nyama byose bituma inyama zihumura neza kandi bigatuma inyama ziryoha turaza rero gukomeza kuzikaranga ahangaho urabona ko zarangije guhindura ibara zisa zirijimye nukubera bya birungo twagiye dushyiramo nzagira n'umwanya wo kubasobanurira ibirungo byose dukoresha n'akamaro kabyo iyi ngiyi nayo ni mutarde nayo iba nziza kuyikoresha kuko nayo ituma yongera impumuro y'ibiryo ikanongera uburyohe bwayo rero nshyizemo na tangawizi nayo igiramo akantu kameze nk'agasenda ku bantu batakunda rero ibintu by'urusenda cyane bisaba kuza kujya bashyiramo ibirungo bagendeye ku buryo nyine bakundamo akantu k'agasenda kuko akenshi bino birungo nabyo biba bigiye biba mu rusenda turakomeza rero tubikarange kugeza igihe za nyama zacu bya birungo twashyizemo nabyo byose biza gushya nyuma yaho tuze kongeramo poivron n'ibitunguru kugira ngo impamvu ngiye mbishyiramo nyuma hari n'abashobora kubishyiramo mbere ni ukugira ngo bitaza gushya cyane kandi nanone impumuro y'ibitunguru ize kumvikanamo kuko ntabwo ari byiza ko ibintu by'imboga bishya cyane nsanzwe mbibabwira ahangaho urabona ko rero bimeze neza ntago twigeze dukoresha amasesitomate cyangwa inyanya ni ibirungo gusa twakoresheje kandi ziba ziryoshye ziba zinumutse wazazigerageza mu rugo ukumva ukuntu bimera ibirungo nzaza kubisobanurira byose gusa byose hano mu Rwanda biraboneka ubikeneye wese yabibona rero ndizera aka video ni kagufiya mwese wakareba kakarangira kandi kabafashije urabona ko zisa neza cyane bantu rero bakunda gukaranga inyama zikiri mbisi biba byiza iyo ibirungo bishyizemo mbere ukabanza kubitereka ahantu kugira ngo ibyo birungo bifatemo neza noneho uze kuza kubikaranga ibirungo byose byabanje kwinjiramo kubatarabonye video y'ukuntu twatetse inkoko irahari niko twabigenje mwaza kuza kubireba impamvu rero ko hano ntabikoze nuko inyama y'inka hari igihe ibikomeye cyane bikaba byagorana kubanza waza kuyitogosa waza kuyiteka utayitogosheje niyo mpamvu murakoze.